agakiza uhamye, ngo ukumbuza agakiza ushikamye, kuko agakiza ni Kristo. Nta ubonera amahoro mu nzoga, nta n'ubonera amahoro mu itabi cyangwa se no mu bindi, kereka Kristo wabambwe ku musaraba. Nubwo hari benshi bahakana Kristo, yaba ari abo twasangiye urumogi, yari abo twasangiye inzoga, abo twajyaga dukinana umupira, abo bose ngira ngo hari ababa bankurikiye, abo twagiye tuvugana ubutumwa. Mboneho n'umwanya wo gusuhuza abantu bari za Kareba, paruwasi ya Kareba na paruwasi ya Buhanda mu ntara y'Amajyepfo, n'abantu twagiye tubonana mu mpande zitandukanye, mu majyaruguru, abari mu burasirazuba, ho za Nasho, n'abandi. Dukomeze dukore kandi yagukize, ndetse n'amahane ntiyagukize, kuko ubu tuvugana ndi umwe mu bantu bakundaga kugira amahane ntavuga, ndetse bababaraga mu gihe gikwiriye ko ntakabashije no kugusekera. Nakuze ntaseka, ariko umwami yarancekeje, abandi bamurabona ko mu maso hakeye. Yesu atugirire neza. Sinzo kubigenza, sinzi no kubikora. Ndabashuhuje abakunzi ba Nzaramya TV, turabakunda. Hanyuma Nzaramya TV ni channel ya YouTube. Ujya kuri YouTube ugakora search, ukandikamo Nzaramya TV 250, warangiza ukadukurikira, ugakora subscribe, warangiza n'ibyigisho cyangwa ubutumwa cyangwa indirimbo cyangwa ubuhamya waba ufite cyangwa washaka kureba ukabibonaho. Ni channel ikora ubutumwa, umurimo w'ivugabutumwa no kwamamaza Imana muri rusange. Turabashuhuje nkuko bisanzwe rero. Nanone tuba twabazaniye abashyitsi, turi kumwe n'umukozi w'Imana hano guturuka igihogo rwose. Reka tumwakire, ubundi narangiza twibwire. Karibu. Murakoze cyane. Nitwa Bizimana Jean Paul, ndi umukristo w'Igihogwe, paruwasi ya Gihogwe, ndi umuvugabutumwa, ndi umunyamasengesho. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye rero yuko nongeye kuba ahantu nk'aha mu bihe bidasanzwe, mu gihe twese tubasha kwirinda kandi turinda n'abacu mu gihe cya Covid. Murakoze rero, Imana imugisha kunyakira. Haleluya. Umukozi w'Imana rero arakoze, agiye kutugezaho ijambo ry'Imana yatugeneye uyu munsi. Nkuko bisanzwe murabizi neza ko channel yacu ivuga ubutumwa bwiza, ikamamaza ubutumwa bwiza. Muri ibi bihe rero tuba twabageneye abavuga butumwa bari bugende bakakubwira ijambo ry'Imana, ubundi rikakubaka umutima. Reka tumusengere Imana, ubundi atugezeho icyigisho yaduteguriye. Mana turagushimye kuri Imana nziza. Haleluya. Turagushimye iki gitondo nacyo wacyongeye ku buzima. Lele mosaya bonesane kushandare minekrere. Wani iki gitondo nacyo wacyongeye ku buzima bwacu. Turagushimye, twibutse imirimo y'intoki zawe. Turagushimye, wabanye natwe, wabanye n'uyu muvugabutumwa, wabanye n'uyu mwene data guturuka hirya no hino hatandukanye. Wabanye nawe, wamurinze mu nzira agenda, wamugejeje hano amahoro. Turagushimye. Hasigaye turaguhamagaye, ni umukoze w'ikara ryaka ku munwa, ni umumara ubwoba, ni umugirire neza, kugira ngo ibyo avuga abwirijwe nawe. Tuguhaye ikaze na karibu. Ntabwo dusengeye ijambo ryo rihora risengeye, kuko riraturuta ubukuru, maze ibyo avuga bifashe benshi, kandi ubutumwa bwawe bushoho kwamamara muri iki gihe kigoye. Turagushimiye. Hasigaye tuguhaye ikaze na karibu mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane. Nababwiye ko nitwa Bizimana Jean Paul, ndi umukristo, ndi w'Igihogwe. Dufate ibitabo by'indirimbo zacu, turebe mu ndirimbo ya 22 mu gushima muzagakiza. Yesu mwami ni utubaza ati, ninde ntumye mu murima wanjye. Lore
bazimiye genda ubamenyesha ubuntu bwanjye mana yanjye ntege kubu unkoze w'ikara ry'umuriro mana yanjye ntege kubu ntuma mwamubundi imbere yawe umuntu w'Imana yaravuze ati jye ntacyo nishoboye ariko ashyuhijwe n'umuriro ati mana none huzudume mana yanjye ntege kubu unkoze w'ikara ry'umuriro mana yanjye ntege kubu ntuma mwamubundi imbere yawe hari abantu benshi bazimira batamenye umwami Yesu Kristo muze tujye kubabwira inkuru y'agakiza k'ijambo rya Yesu mana yanjye ntege kubu ntuma mwamubundi imbere yawe igihe cy'isarura gishize abakozi bose bazataha kandi umwami wacu azabakira ababwira ati mwakoze neza mana yanjye ntege kubu n'umwamamubundi imbere yawe. Yesu aduhana umugisha. Iyi ndirimbo ndayikunda cyane bitewe nuko umwami yayinkundishije ku itariki 9 z'ukwezi kwa 11 muri 2019. Iyi ndirimbo niho nayakiriye. Umwami rero ngirira neza ndayakira numva ndanezerewe, nari mu mwuka ndi gusenga, Uwiteka ngirira neza iza gutyo ndayakira. Namwe nifuje ko tuyisangira kuko ari ibyo kurya by'umwuka. Hamwe rero n'ibyo byose tugiye kuganira no ku ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana ibice byaho 6. Umutwe waho uravuga ngo ibimenyetso bya mbere 6 bimewe. Iri jambo ndifuza ko buri wese udukurikiye ndetse ubasha kumva ubutumwa bwiza yarifata rikamubera impamba nk'umukristo, cyangwa se utarakizwa utegereje agakiza k'ijambo rituruka kuri Kristo. Njye bibabwira ubu nari umurasta mfite direde ku mutwe, ariko murabona ko Yesu yangiriye neza. Ubu rero hamwe n'ibyo byose reka dukomeze uko umwami ashima nuko ashaka, tuzajya dukomeza dusangira ibyo kurya by'ubugingo. Turahera ku mutwe waho nawusomye, dukomeze dutangirane n'umurongo wa mbere. Nuko mbona umwana w'intama amena kimwe muri ibyo bimenyetso 7 bigifatanije cya gitabo. Numva kimwe muri bya bizima 4 kivuga ijwi nk'iry'inkuba kiti ngwino. Ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru, kandi uyicayeho yari afite umuheto ahabwa ikamba. Nuko agenda anesha, kandi ngo ahore anesha. Umwana w'intama amenye ikimenyetso cya kabiri. Numva ikizima cya kabiri kivuga kiti ngwino. Nuko haza indi farashi itukura cyane. Uyicayeho ahabwa gukura amahoro mu isi ngo bicane, kandi ahabwa inkota ndende. Umurongo wa 5. Umwana w'intama amenye ikimenyetso cya 3. Numva ikizima cya 3 kivuga kiti ngwino. Nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'umukara, kandi uyicayeho yari afite
rw'indatira mu ntoki ze. Dusimbukeho tugende umurongo nshaka kugeraho cyane. Abankurikiye iki gice cya 6 muzagisome muzagenda mubona ibyacyo, ariko umurongo nashatse kugira ngo tuganireho ni umurongo wa 11. Umuntu wese muri aho ahabwa igishura cyera, babwirwa kumara n'ikindi gihe gito baruhuka, kugeza aho umubare w'imbata bagenzi babo na bene se bagiye kwicwa nkabo uzuzurira. Yesu atugirire neza. Amen. Iri jambo ni rikomeza umukristo kugira ngo azahoranesha mu rugendo kandi azatsindishirizwe n'amaraso Yesu yameneye ku musaraba. Nkunda kubwira abantu ngo urumogi ntabwo rwagukiza, inzoga ntiyagukiza, ndetse n'amahane ntiyagukiza, kuko ubu tuvugana ndi umwe mu bantu bakundaga kugira amahane ntavuga, ndetse bababaraga mu gihe gikwiriye ko ntakabashije no kugusekera. Nakuze ntaseka, ariko umwami yarancekeje, abandi bamurabona ko mu maso hakeye. Yesu atugirire neza. Dukurikiye rero iri jambo uyu murongo wa 11, nagira ngo nkukumbuze kuba mu gakiza uhamye, ngukumbuza agakiza ushikamye, kuko agakiza ni Kristo. Ntawubonera amahoro mu nzoga, nta n'ubonera amahoro mu itabi cyangwa se no mu bindi, kereka Kristo wabambwe ku musaraba. Nubwo hari benshi bahakana Kristo kubw'umusaraba, batabashije kumenya agaciro ka Kristo, ariko twababashije kumenya agakiza k'ijambo ry'Imana na nyiragakiza. Nagira ngo mbabwire ngo mukomere, kuko hari igihe tuzataha, kandi aho twateguriwe ni heza. Ibihe byiza byo gusenga bikumenyesha igihe uzageramo ugataha mu mahoro. Igihe cyiza cyo gusenga kikumenyesha yuko tuzinjira muri ibi bihe buri wese azabasha kureba, akamenya akanasobanukirwa icyo Bibiliya yera itumariye. Abarenganywe benshi barenganiwe Kristo, bamwe Bibiliya itwereka, harimo Yohana, harimo na Danieli, uko bari abasore batatu, uwitwa Saduraka, Meshake na Abedenego, bajugunywe mu itanura ryaka umuriro. Bitwereka ko no mu gihe kizaza cyangwa se no mu gihe kiriho, abarenganira ubutumwa bwiza bazakomera kandi bakazagera mu ijuru amahoro. Igihe nk'iki tugezemo twagakwiye gukomera tugakomeza abandi. Mbwira abantu bankurikiye aka kanya kugira ngo buri wese, yaba ari abo twasangiye urumogi, yari abo twasangiye inzoga, abo twajyaga dukinana umupira, abo bose ngira ngo hari ababa bankurikiye, abo twagiye tuvugana ubutumwa. Mboneho n'umwanya wo gusuhuza abantu bari za Kareba, paruwasi ya Kareba na paruwasi ya Buhanda mu ntara y'Amajyepfo, n'abantu twagiye tubonana mu mpande zitandukanye, mu majyaruguru, abari mu burasirazuba, Hozanasho, n'abandi. Dukomeze dukore kandi dushikame ku mwami, kuko azatoneshereza, kandi bidatinze tukazambika ikamba ryera ryasezeranijwe abakurikiye Yesu. Ngaho ubutumwa naba muhagarikiye, ariko buri wese musaba kugira ngo abere maso ubugingo, kuko ubugingo ari bwo bukomeye kuruta ibindi byose birindwa. Reka duce bugufi mu mitima yacu. Mbwira abadukurikiye ngo niba utarakizwa, garukiraho, inzoga uzireke, itabi urireke, kuko nta gakiza kari muri ibyo. Agakiza ni Kristo. Ba mu nzira usenga, aho ugenda usenge, aho usenge, kandi usaba Imana iguhishurira ibindi kuko byiza tuzabihabwa tugeze mu ijuru. Nk'ukuriya murongo uvuga ngo mbona abandi bambaye ibishura, natwe dutegereje kuzambara ibishura byera. Yesu aduhana umugisha. Reka rero hamwe n'ibyo dusenge, nsengera abantu bankurikiye bashaka gukizwa. Data mwiza, uri mwiza kandi ubereye mwiza, bagutegereje bose.
nsengeye abakurikiye iri jambo batarakumenya, hindura imitima yabo kandi uyihindure mu gukiranuka kugira ngo bazake nk'inyenyeri iteka ryose. Abakumenye ubaha imbaraga, ubasukire umwuka wera kugira ngo mu gihe gikwiriye tuzatahe ururembo Siyoni, tutishwe n'agahinda ndetse tutishwe n'ibyaha. Urakoze Kristo kubagiriye neza kandi ubakirije mu buntu bwawe. Ubwo uzururuka twese tuzaharanira gusa nawe, tuzambara imyenda yera, tuzataha ururembo Siyoni. Urakoze urakarama, bisabye Imana Data twese mu izina ryera rya Yesu wanesheje. Amen. Haleluya, haleluya. Turamushimiye umukozi w'Imana. Haleluya. Ati abantu bose twabanaga muri Egiputa kwa Makirapfiri, ndabashishikariza namwe gukizwa ngo yari umurasta. Ese ubwo wari ufite umusatsi koko? Ariko Yesu ni umwami. Turashimira Data wa twese wamuhaye agakiza. Rero turabashimira abakunzi bacu Banzaramya TV, namushaka n'ubuhamya bwe tuzabubaha kuko tukomeza kugenda tubashakira ibyiza. Hasigaye rero amahoro y'Imana bane namwe. Nimero za telefone unkeneye ashaka ko twaganira, nkoresha MTN ni 0788 5 5 7 murakoze. Yesu abahumugisha. Izo rero nizo nimero ze za telefone. Ushobora gukenera gusangira nawe ubuhamya, ushobora gukenera gusangira nawe ijambo ry'Imana, ushobora gukenera gusangira nawe amasengesho. Asigaye ari umunyamasengesho. Ahasigaye bye bye naho ubutaha.